ibyo yaravuze byose yaba taravuze bino bikarangira n'ibyiza wakoze byose ntacyo bimaze ariko mu buzima bwawe ukeneye umuntu ukubwira ngo nubwo waguye byuka dukomeze urugendo nubwo ni hafi haleluya ukeneye kubwira ngo ntabwo ari aha gusa birangiriye imbere muri gahunda y'Imana inzira iracyakomeje inzira iracyahari kuri Yesu byose biracyashoboka haleluya Dawidi aba muri ubwo buzima yiga gutera ibuye aba n'umuhanga kubarusha birashoboka umunyarwanda yaravuze ngo wigisha intore ikakurusha guhamiriza ntabwo ari byo muzehe ariko muzehe mwamubonye tuba twambaye amasuti Yesu yarabigize muzehe ndagusuhuje ra amen yavuze ubuhamya ndanezerwa muzehe umuntu yatanga ubuhamya bw'ibintu yanyuzemo ndishima cyane haleluya ubundi iyo utazi ahantu uva ntabwo umenya aho ujya ikintu gituma dushobora gukomeza imbere ni ubuhamya bw'aho imana yadukuye hari hakomeye ubundi umuntu nakubwira ngo ntabwo ntaho uzashyika uzamubwire ngo hoya nzahagera kuko ntaho narindi ejo hashize siho narindi haleluya aho narindi ubwashize ntabwo ariho uyu munsi ndi icyo ni ikimenyetso kigaragaza yuko zakomera zagera kure ibintu bizemera ntukemere umuntu ugukinage ntukemere umuntu ukumara uwo muntu aba arimo satani keza si na Yesu satani Petero yaramwegereye aravuga Yesu aravuga ngo ngiye gupfa kandi bagiye kumbamba Petero aravuga ati nta wakwica mpari umuntu uzakubamba ntabwo byakunda ibyo ni ibiki njyewe ndi umusirote nzi kurwana Yesu aravuga ngo mva inyuma satani nikomereza urugendo kubera iki Yesu yaratangiye kumva Petero nawe atangiye kuba umuntu umubuza gukora icyo yaziye gukora haleluya ntukemerere umuntu wese ugukura muri purani y'Imana ntukemerere buri muntu wese ugukura muri gahunda y'Imana kuba uri mu mugambi w'Imana ntabwo waje gusa ntabwo wabyaye kuko impanuka ntabwo uri wakubwa impanuka iyo biba ku mugambi wa satani cyangwa w'abantu aburozi buba bwaraguhitanye yandi iba yarakwishe ntabwo uba warafutse ntabwo sari gukunda ntabwo uba uri mu bugande ntabwo uba uri mu mbabazi z'imana hari umugambi w'imana ku buzima bwawe ariko turi kubyumvikana cyangwa muri kuvuga ati si uyu mugabo ari kuvuga iki kanya muraje mumbwire ko ndi na mugufi haleluya ndamaze haleluya dufite imana itari nyirakamana dufite imana idashingira ku bitekerezo by'abarebare dufite imana idashingira ku bitekerezo by'abagufi dufite imana idashingira ku bitekerezo by'abantu bakomeye dufite imana itekereza yarangiza igakora nk'imana ibyo yashyize muri gahunda ibyo yatekereje ikabisohoza ku mwana w'umuntu icya kabiri imana itabanza kunyura ku bantu kuko ibabajije ubuhamya bwawe bagusobanura nabi imana imanuka yarangiza igakora icyo yagambiriye gukora ku buzima bwawe komera Yesu amasi y'imbaraga zinyuze ku bantu z'ibintu bavuga nta nubwo yabikirije Yesu umunsi umwe yari ari kuhanyura Yeriko Timayo yari yarabyaye umwana ariko yari impumyi uyu mwana amara imyaka myinshi ari impumyi umwana yitwaga Barutoromayo se yitwaga Timayo arangije ngo amenya Yesu ko ari gutambuka i Yeriko
yumvura urusaku rw'abantu gusa kuko nimpumye ntareba yumvura urusaku rw'abantu gusa abantu bajya bavuga ati Yesu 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 avuze ndavuga ngo Yesu mwene Dawidi mbabarira ariko Yesu yari yahise ageze nk'ibi abantu baramwegera ati ariko umwigisha ari gucaho nkawe uravuga iki koko cece kumwigisha ari gucaho aravuga ngo hoya ntabwo ceceka Yesu mwene Dawidi mbabarira Yesu atari koko numvise umuntu avuga Petero ati se wageze ngo ni umuntu urumvishweho ukagira ngo abantu mana we reka mubwize ukuri Imana ikurinda abantu ati uwo ntabwo ari umuntu umwigisha ati ko numvishwe ari iby'umuntu se ati uwo se ni umuntu andere yaramwegera ati mwigisha ntibigukereza aho badutumiye uwo nta muntu umurimo ati none se bimeze bite zirenda nawe baraza tumva uwo ni impumyi niba utabizi reka tubigusobanurire neza ise ni timayo iyo ni impumyi barutoromayo ihora yicaye hariya ku irembo ntigukereze rero si umuntu barutoromayo arushaho kuzamura ijwi kugira ngo baramucometse aravuga ngo ntabwo ashobora guceceka nubwo muri kucecekesha namenye ko mesi yari guca muri uyu mwanya haleluya ari guca hano kandi agomba kuntabara agomba kugirira neza azamura ijwi rirenga aravuga ngo Yesu mwene Dawidi mbabarira Yesu aravuga ngo umuntu wampamagaye umuntu wasobanukiwe akamenya akamenya uwo ndiwe iyo ngiye ndahasubitse ndasubira inyuma njye kumureba aho nari kujya singi hagiye ndasubira inyuma njye kumureba komera Yesu amasinye aravuga ngo apfa kuba yasobanukiwe gusa apfa kuba yamenye gusa ntabwo nita ku magambo y'abantu kwaba abantu bazi barutumayo bamuzi nabi ariko nkurikije uko mwumva mvuga yamenye neza yasobanukiwe kandi mu bantu batumye nza kuri iyi si n'uwo barutoroma yarimo Yesu asubira inyuma baravuga ati niba ugenda ugeze wenyine Yesu aravuga ngo herekanye kuvugana nawe Petero aramwegera avuga ati mwigisha uraduhugura ariko nawe reka tujye tuguhugura uraduhugura reka tuguhugure nawe ubundi kirazira yuko umuyuda cyangwa umwisirayeli agomba kwegera impumyi cyangwa ikirema cyangwa igipfamatwi cyangwa umubembe kirazira kutari kujya kwivanga n'ibizira bariya abantu ko baciwe ko bahora ku marembo gusa urajya kwivanga nawe gute Yesu aravuga ngo hoya numvise ijwi kandi muri njye niho ubutware buri ntabwo numva ibyanyu kuko ninjye ufite ubutware naho mwakomeza mukagenda njyewe ndagenda ndasubira inyuma kandi aho bajya ntibashobora guhahinguka batazanye Yesu kuko uwo batumiye ni Yesu Yesu asubira inyuma agenda abimubwira nakundi reka tugende uriya mugabo nawe ntabwo yumva yirirwa avuga ngo ni Mesiya yaraduhamagaye yirirwa tugendesha ariko nawe afite umutwa munini ntabwo ashobora kumva ariko reka dusubira inyuma tumukurikire wumva bashobora kutabyemera ariko kuko Imana yategetse ikabirema bikabaho mu izina rya Yesu haleluya haleluya basubira inyuma batabyumva basubira inyuma bitotomanga mu matamatama Yesu agera imbere ya Bartomayo aramubaza ngo numvise usakuza numvise urekana numvise ufite urusaku rwishe mu yandi magambo umeze nk'umaranye igihe akababaro none urashaka ngo nkugirire nte Bartomayo mwene Timamu Yesu aramumenya Yesu aramuhishurirwa ntawe umubwiye ndashaka kugutangariza ibyawe Yesu arabizi nubwo ntawabimubwira Yesu arabizi nubwo tutabihishurirwa nubwo tutakurondora nubwo bataguhanurira ibyawe Yesu arabizi haleluya haleluya Bartomayo yavuze ijambo nakuze yari afite ubwenge iyo yaka Yesu ibikapu by'isena yari kubimuha pe ariko Bartomayo yaravuze ngo nta kindi ishaka Yesu mwene Dawidi ndashaka guhumuka ndashaka guhumuka ndashaka guhumuka ubwo ba Petero bitaje bamuretse Yesu wenyine Yesu ngo amukora ku maso
aramuhumura. Haleluya! Yesu aramuhumura. Arahumuka. Azenguruka imisozi yose, azenguruka amatawuni yose. Ari muzima avuga Yesu, avuga ngo yagishije.